Turarwana kandi. Kajya kanigendere. Ibyaha biraba bibiri. Muteze indi minsi 2. Ntayo nzaguha. Gahanga uburozi, gahanga uburozi. Garuka hano wowe, garuka wowe imbécile, imbwa gusa. Mudugu. Icara. Oya, ntawe ahubwo. Mudugu, hagarara nkumomore si urwo rutwe ndumanyu. Gusa nawe mbabarira ukajya woroshye nawe kunkora mu jisho cyane, ariko pe ndagushimiye kubona wemeye kumpa imbabazi. Waratahaga buri gihe ukankubita, ukantuka, warampinduye injajwa, ariko ni ukuri ndakubabariye. Yewe, ntukine wowe, va hano ni iwanjye. Ntukarwanishe Bibiliya. Turarwana kandi. Umuntu wese ushobora ubona. Wamumenye nguwo. Uyitere yitere yaranyambuye yitere, menya ari umunyabitere. Noneho igihe mpangane nawe mukubite, niyo ngombwa noneho dukizwe n'urukiko. Narabahereje kenshi hariya aho ntabwo mpabahereza. Ese 30 urumva ari amafaranga makeya? Nzaguha 35. Niwe ujyanye, ntabwo ari ukujyanye. Ende bakubwiye ngo ikirara kitakare. Pumbafu shaka. Shimbere se. None pumbafu ujyanye. Umva, nyura imbere hariya. Shimbere nawe. Niyo nikoreka amahirwe ubaze. Ndakubwiye nti uhoraho ushaka kunkoza isoni, reka noneho ngukoze isoni ahantu hose wowe. Ni wowe ugiye kuba dirivi. Bakubwiye ngo subira kwa mudugudu. Ntabwo ari wowe shoferi w'amagambo. Subira kwa mudogodo. Nkubwire, urayazana, nkubwire urayazana. Njye nakubwiye. Uraya. Njye nakubwiye, umva. Ndakubwiye, uraya. Twavuye ku rwego rumwe tujya ku rundi, tuvuye Twende basi, twende basi. Umva wowe. Twende basi. Banze nkubwire ikintu kimwe. Tugende basi. Bite? Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki mumbarije? Ubundi Sha. wowe ujejwe iki ngaha? Kambariza. Nzere ko wowe urabyibeshya. wowe ubutuka abantu, ugira iki? Ujejwe iki ngaha? Uranukira inzoga, kakantu kasize ko kavuye wenda ko urabona umuntu. Hari amazina. Yewe, reka bagende. Ubategetsi. Tugende, mesiye. Kutinya ubutegetsi. Tugende, tugende. Masha, nubwo wasinze herekeza. Ndaguherekeze, njye nigiriye. Wowe ujejwe. Byera mu butegetsi, urabe icyo bavuga. Urusi rwa rurimi rw'abavandimwe Ah, duturanye. reka. Ujejwe, wowe ujejwe iki? Uramaze rero urimi, tugende, ngwino tugende. Uragiye, waje ukamperekeza mugabo. Umva se, umva, ariko ntibavuze. Bire nanjye mvuga ikirundi. Baravuze ngo tujye kwa mudugudu rero, dusubireyo, gira vuba. Tugende w'inkuru urashaka. Tugende nyine. Nyana y'imbwa. Hano. Yamfasha none dore tugende, uragira n'uyu mugore yamfashaga. Uyu muntu uyu nguyu yigeze ngo yitwa Hitireri, ngo ngewe urangiza n'uyu mwuga Hitireri ngewe. Ah, Uwarinyise wenyine, ndakubwiye. Aho tuvuye. Aho mubaza mviriye. Mubaza kubwira. Ngaho ngero bisubiremo ukuntu batubwira hepfo, batubwiye ngo iki? Batubwiye ngo iki? Tuvuyeyo. Ngo tugaruke kwa mudugudu. Ndakuzanye. Wasize umubwiye ngo iki? Muvuye hano umaze kumbwira yuko ngewe ndya ruswa. Siko mwari mu kanya. Si yabivuze. Njyewe. None se aho muvuye naho ndabo mbariye ruswa? Ya, ahubwo navugaga ko uri umuntu mwiza, ahubwo wavuze amagambo uyu nguyu. Umva rero, kubera yuko ugira indimi ebyiri. N'uyu nguyu. Wumva kubera ko ugira indimi ebyiri. Noneho niba ngira indimi ebyiri, ni ukuvuga ko mfite imvugo njya mvugisha, ahubwo ururimi rumwe rufate nanjye mfate urundi. Byumvikane, kubera yuko amagambo yose ari ibinyoma. Uyu mugabo uramubeshya, ararenga. Mamada. Nta Habe deni n'igikoroto ngiye murimo ngewe. Uri kumubeshyera. Byemere ko nta deni nkurimo ariko. Ngewe hari deni murimo? Byemere. Hari deni murimo ngewe? Byemere ko nta deni ndimo. Nta deni murimo. Rata arakubeshya. Ahubwo anesheje umwanya w'ibusa umunsi wose nyirukansa mu buyobozi. Umva, ngewe muciye amande rwose, ngewe mwakumira. None se aho muvuye naho bavuze yuko nabo bariye ruswa? Yawe yaheze. Bavuze ko ndimo amafaranga. Ayahe? None mugabo Aya, w'ikiraro. umva he, dusubireyo. Ah, None mugabo dusubireyo. w'ikiraro. Twigendere. Dusubireyo. Bavuze ko ndimo amafaranga. Oya, banza uvuge ibyo bavuze hariya hepfo. Ariko hano imbere ya mudugudu nta deni. Umva. Nta deni. Nta deni. None mbere waza. Nta n'urubanza uca. Wari kureba iki? Niba nta deni. Nahize kubwira ukuntu yagututse. Ugende imigero wa mugabo we. Byumvikane cyane ko uri umunyamanyanga, urabeshya. Uyu mugabo arya ibiki? Mugende mujye muzarujyana ahandi urubanza rwanyu. Wumvise unzi inyuma. Nyuma nkwere none nguko cyo do nyuma do mama yangu ngira ngo uranze. Mujyana haje. Nanjye mama yangu ndakubwiye, byabaye urubanza rubaye nta gica, rubuze gica. Kama mbaya mbaya, njyewe ndaza kukwereka icyo ndi bukore mu ndugu rwose siku yose. Njyewe ndababwiye ngo nimugende mujyane urubanza. Nzagufatira mu nzira se, nta deni urimo. Nagiye nzanabikwereka njyewe, ntugire ngo Ndakumva. ntabwo birangiriye aha. Usibye ko agiye avuga ngo ukuntu yavuze, aravuze ngo wapi uri ikigoroba. Ntacyo, nimugende muzagwe ku bandi. Tadeyo, wiriwe? Mwiriho nyine. Amakuru ki, Tadeyo? Ndaho nyine, ndakomeye nk'icyuma cy'inyundo. Imana ishimwe. Tadeyo, rero narinje hano kugira ngo tuganire akanya gatoya, wanyemerera ko tuganira? Ngaho vuga se. Maze iminsi ngenda nagera mu bakristo ngo Tadeyo yabaye igisambo, nagera ku ibarabara Tadeyo yabaye umujura, nagera hirya ninde ukubise umugore ngo ni Tadeyo, ninde umennye imbabura ni Tadeyo, ninde umennye ibiryo umugore yatetse ni Tadeyo, ninde ukubise umuyobozi wari uje kumwunga n'umugore ni Tadeyo. Mbese ahantu hose izina ryawe Tadeyo rifite amateka mabi n'ubuhamya bubi. Ubu rero narinje kukuganiriza kugira ngo uhindure izo ngeso, uhindure, nibiba ngombwa unakizwe, imbaraga z'Imana zigufasha. Urangije kuvuga se? Ntabwo ndarangiza, ariko ubaye wumvishe n'ibyo wabugize neza. Bro pasiteri, ibyo wakora byose njye sinshobora kuba umurokore, sinshobora kuba umurokore mu buzima bwanjye. Imbarira abakirisito bagushizeho ukaba uriho ushaka kugira ngo ugenze gutangiza kuba ndi umukristo wa mbere mu rusengero rwawe, nkunde ntanga ibya 10 n'amaturo. Ntumbonye, njye sinshobora kuba umurokore ujya kubwiriza ahandi. Icya kabiri, nta maturo n'ibya 10 nakwihera. Icya gatatu, ntuza kunyaturisha ibyaha hano, ntabwo ari rwa rusengero rwawe mwirirwa mwaturisha abantu ibyaha ku gahato ngo ntibavuge ibyaha bakoze. Ndakubaza impamvu kubitana abayobozi baje kubakiranura ukanjyana mu maturo, nakubaza impamvu wambura abantu wabaye rusisibiranya ukanjyana mu maturo. Ariko se ubundi ni gute wabonye umuntu w'umugabo nkawe? Ariko uzatinye umugabo usanga afite inda atwite atazi igihe azabyarira. Ubwo rero urashaka ngo nanjye ngo ntange amaturo n'ibya 10 ushyiremo? Barakubeshyewe. Ntabwo mubinzana harimo iby'inda, ntabwo ibyo ari icyaha, ahubwo mubingenza ni ukugira ngo uhindure ubuzima, ubu inyangamugayo, wubake urugo rwawe rwubakike, ureke gutisha agaciro umugore wawe, wishyure n'amadeni, kandi ube umuntu w'umugabo. Nkubwire pasi, usabe ikintu kimwe. Ndakumva cyane. Umugore, uyu mugore uza kumura nkubita n'uwawe? Oya. None se ni nyoko? Oya. Ni so? Oya. Niki? Ujye gusengera abakristo bawe, jye hano ni mu rugo rwanjye n'umugore wanjye. Ujye gusengera mu rusengero rwawe, jyewe ntuze kunsengera. Urabyumva? Oya. Ndaguhamiriza ko ukiri umunyabyaha, ibyaha biganisha mu rupfu, kandi mu rupfu rubi. Reka ibyaha, wubake urugo rwawe, wubake sosiyete. Erega umugore nubwo ari uwawe, ariko nawe urimo kwangiza isura y'umutegarugori. Iyo umuhindanya kabiri gatatu bikamamara, uba urimo kwica iterambere ry'umugore, kandi naryo rigomba kubahirizwa. Ubu ngusuzugure, nugera no mu ijuru Petero azagusuzugure ndetse anakwirukankana. Ntabwo yanyirukankana, ahubwo mpfara. Reka rero nkwereke pasiteri, Karame. Ngiye gutangira kubara. 3 mvira mu rugo, sibyo? Hano si wanjye se ntubizi? Tadeyo wanyumvise? Umva, hano si wanjye. Tadeyo wanyumvise? Hano si wanjye. Ni wawe. Imba ari wanjye rero, ngiye kubara 3. 1. Tadeyo wanyumvise? 2. Tadeyo wanyumvise? 3. Kudakina se? Singeye ndagutsinda urabeshya. Oya, niwe ubanza. Do ngiye. Aha niwe utwara, ntacyo kimwe. Wazibonye ariko. Ikibiri irarara ku mufuka iwanjye, imbabura igomba kurara yatse. Kina ariko. Oya, niwe ubanza. Siwaniye se wikomeza kunkinisha ariko. Kare kumukinisha ni ikarita yanjye akira. Nta yindi karita iba hejuru y'ikarita. None Iyi ntago ibaho. Urabona ko nkurongoye ariko. Oya na urandongoye se genda umutinda. Urabona ko nkurongoye Reba ariko. ahantu uri. Ariko sha harya ngo uri kwa rite. Oya, oya. Ndakudiha ko rubanda bavuga ko ushaka ubwongere wa muswa we. Iminsi ngahe nta kintu mbona. Hanyuma maze kubatsinda. Amafaranga cyangwa turakinye ndamutsinda ndayabika. Ari hese. Ariko so we ni ibiki? We ni ibiki? Zana turebe nyine ari hese. Ariko izi ngegera. Ariko sha ngo nubwo uri mu mudugudu twatimbagurana na gatora. Ntawe uyatwara mudugudu. Itara. Oya ntawe ahubwo. Mudugu hagarara nkumomore si urwo rutwe ndumanyure. Hagarara se, hagarara. Salama mwana. Salama Rudigi. Bimeze bite? Umva twumvikane hakonya nayo imbwa ubundi nakubwiye kangahe kabiri kangahe mubwira yuko nsigaye nitwa Rudana ntitwa Rudigi. Ega nawe uruda rwawe rurakuranga, wowe uru ukuntu rungana urabona wowe rukoroheye. Ugabanye ibigambo. Ese ni Ntabwo ibyo ibigambo. ngibyo byaduhurije Nta bigambo aha ngaha. bihari ahubwo vuga ibyo ushaka kuvuga tugenza nta bindi. Wowe uje kunkanga se. Ariko reka nkubaze ikibazo. Shobuja kuko mfitiye andi mideni. Databuje wowe ushaka kuvuga ubwo. Ndavuga Hitler ntabwo mvuga pasiteri. Okay, ha Hitler we ha. Mbese Hitler ni umwambuzi mubi. Muri abatekamutwe kimwe. Ni ukuri kw'Imana. Ninde wakurusha ubwambuzi n'ubwesikoro? Karya kagabo do nzagafata nkicarire buretse Oya ni uzamubona. ukukicara gusa agahita gashwanyuka. None se urabona hari aho ahagaze ntameze. None se ya gahunda yo kurya pasiteri tuyikore ryari? Ariko sha yagenza gake. Uriya mugabo niyo uzi ubwenge afite. Uriya kumurya ntabwo byoroshye. Nariya masambu menshi akora hano ntazankoraho. Ariko nanjye ndyamiye amajanja tu. Nicyo kibazo cyawe nyine. Nicyo kibazo mugira abantu b'iyi si. Uriya mugabo njya kumukata ngasanga nawe hose arahari. Ariko noneho nafashe indi plan. Iragenda umutekinisiye. Ntabwo mujya munyizera. Wewe ceceka kuvuga gake, wewe byihorere njye ndaza kukubwira. Njye napanze plan y'ukuntu kiriya gipangu ngomba kukirya cyose none. Urumva? Gute Ubu se? narayirangije. Aha ngambwira rero kagira inkuru. Nyose nyikubwira se? Ariko sha. Oya ntumbwire byose, umbwira muri mu ncamake. Yewe ukuntu nafashe umwanzuro wo kukimurya. Urumva? Nzazana undi mutipe. Ako we ntabwo wajyamo uri umwesikoro mwana. We ntabwo nagushira muri deal ngiye kusakura kura. Ariko urabona ntabwo umwesikoro kukurusha. Wowe urandenze mu bwesikoro rwose. Mani abatipe benshi bandiye Nimero amafaranga yanjye ntayifite se? Nomero. Niko bipore. Pasiteri ariyo. Pasiteri se pasiteri ni uwiki? Aka niko nayimbajije. Ese wowe ndakuvugishije. Ese uri kumwe na yangegera? Turi kumwe twa turavugana. Wingegera we ntuntuke ntiwirebe gutyo ureshya nagutondagira nkava hasi nkagera hejuru ku mutwe nkakwicarira. Wamara kunyicarira nanjye nkagukubita hasi ugahita ushwanya. Unkubita hasi se wahagurutse ko waba umeze nk'ikinyabwoya ingona yicayeho. Nubwo ungana n'inzoka ntoya y'akana. Ariko umva nkubwire sha. Kuki uganira n'imirambo nk'iyi ngiyi? Nk'uyu nguyu ashobora kukugwaho. Urambaza ibiki? Iyi ntumbi ya Mugina. Ese urambaza iki? Wambaje neza witonze. Ni ntumbi se urabona ndi umurambo? Umwese. Ku nkaka ngaka. Umutekamutwe nk'uyu nguyu yaranyambuye. Yitirera aranyambura. Embesire nk'iyi ngiyi Rudigi. Urabona katareshya nk'isi. Karareshya n'isi ubwo muravuga niki? Ubwo ntiwasanga murimo kugambanira pasiteri. Ngo iki? Ntabwo ubundi reka nkubaze. Tumugambaniye ute se? Tumugambaniye. Nako nigeze ntege ntacyo nigeze muburana. Ahubwo nawe niba ushaka Wembwira nimba hari gusa ubundi ngende mubwire ibyo Urabona wenda no murimo. gupfa n'inzara ubu ushaka kugenda kujya kwivomera icyayi Mubwira iki ibyo birakureba se? Ngiye musize mu rugo genda musize mutegura icyayi ku meza genda ubwo muyisangire. Ndagukobye wowe. Ubwo urimo tuderanje we tukivuga. Yihorere ndamwishakira kandi reka nkubwire. Pasiteri muhamagare kuri nomero ye. Ye nkugiriye inama. Nukomeza kuvugana n'iki? Inama y'iki? Nagukubita ku buryo bajya bakureba bakagira ngo ni imodoka yagucishije ipine ku maso. Wowe wakubise umurezi. Ntabwo ubundi njyewe ude mujya Kubita umuginga. Ubundi siranzi. Reba mu maso, itegereze. Nagenda yinywera icyayi. Iyo mubonye mpita nibuka imbabura yanjye yamenetse. Nabavumbuye embesire gusa ngegera nk'iki ngiki uyu mukubise urushyi rumwe. Urushyi rw'iki se wanshobora? Ndabivuga ariko. Kuko jewe ejo ndabivuga bizacira ibyo murimo nabavumbuye mwangegeramo. Kuko jewe ejo ntabwo uzajya kwinjira hariya. Ndagukobye we. Kabonye ubugambo. Ubu kabiri. Ntabwo uri mudugudu ujya kuregera. Genda uri mudugudu aboro. Kajyaninda, kajyaninda. Oya, ngiye kubivuga. Go, go, go. Jyaninda. Uruko karesha. Pasiteri mwiriwe. Mwiriwe mwiriwe. Pasiteri rero. Arame. Ikintu kinzanye. Ibintu biri kubera hano hanze. Sundi nta gatebe kari hafi aha ngaha. Singira agatebe hari ukazane noneho mbwira. Vumba rero pasiteri. Karame karame. Rwose ngiye kukubwiza ukuri. Urabona uyu mudugudu. Turugarijwe karabaye. Reka da. N'impamo ya Mungu. Do hari uwitwa Itireri. Itireri kagasaza k'urubavu urakabona k'ibihanga. K'ibihanga. Bon. Ndamubona. Hari uwitwa Ntuza cya kindi kinini. Rudigi. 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 Hakaba n'uwa umukozi wawe Bipwezo. Mbaciyeho ku muhanda iyo ngiyo ari kumwe na cya kindi kinini kimeze nk'intumbi barimo kugambanira. Iki? Ni impamo ya Mungu da. Kubera ko ntabwo bari banyumvise neza. Numva barimo kuvuga ngo amasambu mpita nibuka ko ibiporezo akora hano iwawe. Yego. Nibuka neza ko n'amasambu yafite. Numvise amasambu yawe barimo kuyavuga. Bakavuga n'ibindi byose kandi uzi neza ko nudasenga ngo Imana idukize. Uzi ko ari icyorezo? Reka nsome no kuri aya mazi. Nta kibazo. Nge nkubwije ukuri c'est vrai. Bakeneye imbaraga z'Imana ko zabafasha. Ni abagome. Ni abagome. Itireri yaranyambuye. Rudige yaranyambuye. None arimo kugambarana na Biporezo. Ubu ni ukuvuga ngo n'iki cyari kinzanye. Ahubwo ngize amahirwe nsanga ufite na Bibiliya. Nanjye wumve hano rwose usengeye. Yego. Rwose. Bikore ngende kubera ko amasaha ari kungendana. Agusengere. Uwiteka Mwami, turagushimiye kubw'icyifuzo cy'umugaragu wawe. Umudugudu wacu wugarijwe ibisambo, abajura. Amen.